Ok, ndabona abahungu mwahageze, mwahagere igihe. Igikorwa cya duje umunsi murakizi, murabizi ko anniversaire y'umuhungu Patine. Muri murabizi se? Ugiye turabizi. Ariko noneho ngiye kinangaza ni iki ngiki? Ni gute dukora groupe ya fundraising kugira ngo igikorwa cy'umuhungu kigende neza? Nkabona urugo ryuraje rutayemo link ngo hahiye. Maza kemba n'uje mu cyumba ma link. Ariko rero namwe bavandimwe, murabizi ko bigomba ko tugomba gufasha mu kugira ngo dutere imbere. Umuvandimwe wambwiye ngo nkamuteremo rero kandi namwe murabasaza. Kuriza muri groupe ya anniversaire ugatama ikintu nka kiri ako bavandimwe mama murashakira ikisubizano kitari n'ikibazo ntabwo ikibazo ari ibyo ngibyo by'amareki n'abikimba mwakoresha ahubwo ikibazo wasanga anniversaire nara namubwiye yuko ubwo urangije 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 Amagamba mugira muri guhera kuri ngiye wataye link muri WhatsApp murakera ko mwebwe nta numwe bivuze wowe umuntu wani wabivuze wowe uramenye ndakwiye okay mureke gushwara mureke gushwara hanyuma se mumbwire ubundi hari abantu mwatumiye cyose cyose twabivuze ibyo ni byo duhoramo ubundi ngiye tukina ngomba ibintu mumenye Patino ibyo kubaza kafite ni verse byo birazwa aho mukitazi ni umuntu Jesse, ce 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 avari ce zara? Mo nyungu yari ko nizere ko mutabivuze. Ah, ah nyuma se wowe watumiye. Eh, cyazura mungu niwe mabizi cyazo ki. Ni mbesho. Watumiye ndi wowe. Watumiye nita. Murabe mutarabwiye abandi. Watumiye? Nabwiye nita ngiye. Wowe watumiye. Aha, natumiye Sony. Ah. Wowe. None se watumiye. Okay. Nandi natumiye Deris. Jam. Ah, Wowe nta muntu watumiye? Sto singiye ko ngo ubeke mu bwiza ukuri. Njye bitewe n'abantu baziranye natumiyemo babiri. Harimo Mukantwari na Serafine. Abo narababwiye. Wowe watumiye ndetse ko narenzi shadi yese abo bazi ndi mu bakuye. Nga. Eka ku mundi wa mugani. Ko njye yanyeretsa nita ura mu ngu singiye ari bwo. Okay. Eka ibyo tubyore tubyore. Aha. Dore rero. Murabizi ko umuhungu atende abakunzi ni magana ane. Turabyumva romide. Oya ni ibisanzwe. Yari ikintu tugomba kumukorera ni iki? Abizi ko iyi si ni prize enye. Urumva turaza kumutungura na ba bakobwa bahari bakundana. Urumva nako atendeka ariko nk'abantu muranga umurimo wanyu ni uwo ni ukuza kujijisha buri umwe kugira ngo ataza kumenya ko akundana n'undi. Ubwo niba ajya gukata nka keke. Wowe ibyo byihuriri. Ibyo turaza kunyura. Kwa se wewe wibagiwe ko nawe ufite abantu igihumbi. Ngiye bundetse mpanitse. Nibyo navugaga ngo icyo cyuho tuyifata mu gute umva kuno biza wowe ufate Sonia wawe ndafate Delice wawe nibyo na Shadia wawe nibyo ibindi birabira so sindi ku ruhande rwa mabe na gatoya abo bakobwa bajya kuza muzika ari bibondo usibye ko na Patino nyina atari iki bebe cyejo afite kwari bibigenze mubireke baze kuza dukora ikirori sa kindi byari kimwe yahabe n'abana umva tuza ngiye naba kambabaze ko muri kuvuga ngo uri safato yazanye nkuri amuhungu ufite abakobwa babiri ari abamarisha iki Serafina wiwe nashaka mu kiri kuri toilette ndo musigaye kuri gate okay twumvikane tubigenze gutyo icyo nshaka sa magambo icyo nshaka nuko muri gukoreye geste umuhungu bikagenda neza ntihagire umukobwa n'umura uko turi kumvikana ubwo gahunda nuko bana na mukanya okay asundi ke kamubwira Je bino bintu ndumva n'ukuri ko Imana kuva twamenyana n'ubwa mbere giye kungurira ibi bintu namaho aho kuva ryari pati nkwingingira kujya kukuguruka na bya n'izo bundi nyina hano turi kujya ko n'ubundi nta tubari duhari cyangwa mu kantine wari cyo tukacara inyo mvumvumvu hari yarimo umuntu hereta sica kujya insa nabi rero ndashaka kujya ngo no guhuza n'abandi kunana kuguriye sebi nyine n'ese wari tsinge nyine basi ngabanza ngajya aho kansanga nkundira nyumve nkundira nyumve wowe uje ukamenekeza nkashyira mu muheto byabaye gutwaye iki ariko nje nta kwicara nta kwicara ngiye nuko kugezamo gusa utwe twitahije nuko uri kumara kuva twamenya n'ubwa mbere ungure ubwatsi buri kuboneka ahantu kugira ngo niwaneye amashaba niwaneye amashaba ya diriwe se cyamu tugende ahubwo nyine mubwire uraza no kumpa amafaranga mba inka cyangwa ndabikora rwose mwitari mwitari fati do fati do uvuga mu gitondo uvuga mu gitondo Narakubwiye ngo yaje umva wabuze wa mashaba wane burya kirya cyatse gato ko tumanze ndiye bini mu. Ridika ni tebe nimero wowe winje. Patino tasa kunengo. Nago ngutengo. Umbabarire mwana wa mama sibyo? Bro wanje na byo kose na. Ego ego. Chingo chingo itu chingo. Chingo vuba vuba bari ku. Gusta chingo uri kari bunga. Washa kungurira. Ewe no nawe mushaka kungura ndumva Hari undi warumbwiye ngo nzanguriye nawe nyine ariko masaa 12 natamugiraho. Eh.
sawa umura ngiye kumucaho na ahubwo bandangira hano none tukata tuwazana niki kigo pruye kugiye ngo kibudu urutegereje ngo kuburana umva nakari we wari wambiye ngo patino ni uri ubanza akazi kigo ndo ntago nakura nakubwiye ngo ndije ubanze kuze imbere waje utekereza ngo ngina ngiye wambiye ngo arabanze imbere umuzinyo hagutse mwumva na numvise ndo mwumva na sibanze mukije hano ku ruhande cyangwa ku ruhande umva umva mu ntega matwa nena umva Ce va? Isabukuru nziza wow patwi sawasha mbambabonye ntagoma mumbonye isabukuru nziza note gwe kino gikorwa umva pati ndakubwiza kuri uru n'urukundo rwuzuye mu bavandimwe rugasesekara mu ndoho y'amazi bikarangira abayaguteye nake kiri inyuma ntugira ikibazo murangije muravuga ngo kujya munyere ku rukundo nuko muza kunsuka wiracyo hoha yose ari amazi asobanuye imyaka ugize nuko ngo iyo umwana akivuka bamusiga utuvuta twonyine yagira umwaka bakamumenaho agatere musika amazi ariko ashyushye iyo umuntu agejeje mu myaka nk'iyawe rero bazana amazi angana nk'ariya ni mari yubonye Okay. Ushize no kuvuga ngo twanga kugusuka hari amazi nuko twabonaga uri ikibona. Oya, ngewe nari umwana. Reka ngenge nkubwira mana, reka kuba warukutse amenya nako bivuga kudashaje, urakuze. Ari kuzanya akantu katari ko. Ni none, woraze 10 n'amazi ari kumva ko ngiye byarishema ngo. Aseka birangirira hangara. Sawa. Sebiya. Baji, icyo unzi cyo urye nje. Twahe nani vese ngiye ngamuri. Urye nje, cyahano nawe. Nawe ngamuri. Ntabwo tuzayemenya se. Kundirimbira mwamenya amazi ugira ngo numushinge. Kugira ngo murabizi ko twagiteguye dufatanyije byaratuvunye ni ibintu tutatindaho cyane bati erega uru ni urukundo twari turimo turakwereka urumva aba bavandimwe muri banga nushaka unabashimire ikindi kandi ntabwo twagiteguye twenyine na za nshuti zawe babashire nyine nabo barimo ngo twarababwiye bamuretse gatoni nari mbafitiye umujinya yuko mwateguye ibintu nk'ibi ngibi mutanambwiye urangije mugereka no kujya gutumira bari abakobwa bose ariko simba wayumbwire pati urumva twari nari kubwira inshuti none wabakunzi nkabibagirwa ako ko mwasize bose bahuriye angana kuri iki oye igihe wihigiye kibazo twagira ikibazo cy'ibyo ngibyo ariko hari bikemuye ibyo byararangiye wikivuna none umvaga ko ari mu katareke ucaceka aho dufitanye n'ibibazo ikigo gireka kiranche se ubwenge wagize ujya kubatereza oke twumvikane twumwe waburutse ko kuba wagenda nuwo mwakorana ikintu ari hano ngamureke dutuze ngo wabuze mureke tubyumve oke ninjye gifite ijambo no kuvuga ngo hari gahunda tugiye gukora ariko iri butume abakobwa batari bugongane umwavaho hazi nihutisha nyine vuba vuba twicyanze bo muri tayari ntabwo turi tayari musore no tayari ntabwo kwa ntabwo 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 murumva rero ko gahunda ni nziza si gahunda gahunda ni gahunda ni ibyo umeze neza ariko usa neza dore banunguye bamenye umeze mute turakoze bo ibirori byacu biba bigikomeje umukobwa mwiza turagira ngo rwose tubanze tugushimire iki gikorwa urabizi ko twagiteguranye imbaraga zikomeye umuhungu wawe waramukunze nibyo navugaga n'ubundi eba mukobwa rwose umuhungu aragukunda iyo umutima uteye ni wowe utera amafaranga yose ni ayawe ndabeshya ahubwo tutanapinze wowe wakomeza kugira mu mwanya twaguteguye mbere y'uko nagenda nagira ngo mbanze mbabwire ngo urabizi ko umutima wanjye nta wundi mukobwa urimo kinguye warabitubwiye Sonia,
tuze gatoki nyirumunza aje nawe twadutegeje amata ku ruhimbi nzobe ya nzonzo nyimumwakiye nzobe nziza tambuka gikoko shari wangu ubi amacyari ku bravo tuje muri nyagasani anguwo umugabo wawe uzakubera ubuki akakubera margarine akakubera coupe coupe nibindi ndabeshyara barabera ubwo tabuka umugeze mu mwanya umugeze umutware cyenda cyenda najya ngira ikintu mubwire uyu mukobwa ndamukunda avuze avuze ne na utabizi avujani akoraye ninga cyane Nu curcui mare, am zis că mai acum. Ai computer cu numărul samba, e cu nici. Ura, he, he, tot mi-e buchi. Tu mi-e suvis. Ce te-a mai tăiat? Ce te-a mai tăiat? Ce te-a mai tăiat? Nu se va cum să nu cugina un cuvânt de vârstă. Derise wangi, na ui, agie cu lui. Ara ceai, ara ce? Ara ce? Ui, ara nu azi. Tekereze neza iyo mpamvu yanyihamagarishijwe reka nzi ndebe ko atari ku muryango gira umuze gira umuze ako se kumushimye yuko noma bigenze kuriya birarangira be akore ubukozi oyi bikare nakubwiye ko ari tekniki areka ndabizera ngo ndabizera tuvanga twite mbo komeze muri wa mucyo komeze uvuga oh gishitse cyagihugu mu muhammad shari jibera ndabaje mu muhammad shi mu muhammad Mbavundende mukobwa w'icyambu uramubona gisatsi cy'abantu mutima w'u Rwanda egera umutima mugufi w'umunyamerika baba we akabubwi umva mukobwa ni wowe urongoye ntabwo urongowe ariko utagira ngo ni amagambo menshi mfite ku mutima reka mbivuge ntuje umva muko uwo muhungu aragukunda aragutaka arakuvuga arakurota azakurongora azanakurongoza ndabeshyara icyo navuga mupango n'inshuti zanjye murabizi ikintu cya mbere kindanga Je singa ntendeka. Oya na ntagwa. Tubikunze wabona. Ukirwa wizi. Inshuti zanje ubona kunze muhita mwereka inshuti. Oya. Kandi tubiwe. Uyu mukobwa ndamukunda ni mwiza. Oya biragaragara. Murabibona nami. Eh ni nyuma. Kandi barabitukishije no kuba haje ukonje. Bari kujema rimwe imbere bakakamukirira kandi. Reka mujyane arabije. Ari ku kindi kintu navuga yakivuga. Uko byagenda kose. Njewe umaso yanjye niwe mukobwa abandi bose babona ari abaca umuntu ari ibihungu avuze ne za akuyama si tambuka gikobwa ugeze tambuka gitore tambagira mama murekere birarangiye ko bose tubapakiye muri iriya nzu turakurikire ubwizi gisigaye ngiyewe genda tashye eh ni gutashye aho dushatse twakitera no mugenzi kigomba gukomeza kirakomeza gitemba mwitonde mujye mu binote urumva twavuganye kintu turi bubitangize kanazoroze n'uvuga wajya kwajya ntabiri nduri nabiri bifunze n'ibi byo mugiye gukora tugende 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 uri tubibona imbere twagiye tugende imbere sinzi uko mwabipanze imbere imbere urabibona okay tugende reka mbaje kwagiye kwitebyamura turi cyashya